Bose baravuga Yesu, abavuga ubutumwa bose baravuga Yesu, abaririmba indirimbo nziza zitujyana mu mwuka bose bararirimba indirimbo nziza. Twese turimo turakora ibikorwa bisa, ariko mu mutima wawe ese uriteguye? Ese witeguye ko igihe kimwe umukwe azaza? Ese kubyitegura hari ingeso zimwe byatumye ureka? Imana yacu idutabare, haleluya. Ese Kirisito agarutse wagiye kugura? Ese Kirisito agarutse wagiye gusura fiancée? Ese Kirisito agarutse urimo ubeshya ku isoko aho ucururiza? Ese Kirisito agarutse waciye inyuma umugabo wawe? Ese Kirisito agarutse yo wagiye muri mission ahantu kure uvuga ngo nta jisho ry'umuntu rindiho, reka nsambanire ibunaka? Ese Kirisito agarutse bimeze gute? Ese uguyeyo? Ese Kirisito agarutse wasaguye amafaranga y'abandi utashubije, urimo wikenura, ubishyira mu bwenge, uvuga uti kameme ibintu byumvikana? Imana yo mu ijuru idutabare. Twese turasa inyuma, ariko Uwiteka azabe. Ndakwifuriza ko waba mu bantu ijuru rizi, haleluya. Yuda, intumwa ya Yesu, yakoraga umurimo kimwe n'abandi, ndetse bari baranamwizeye bamubitsa caisse. Bamubitsa iki? Agasanduku k'amafaranga. Ni ukuvuga ngo birashoboka ko inyuma yagaragara nk'umwizerwa. Murabizi kundi tuzi kuvuga neza, tuzi kuvuga neza kubera ko tutareba mu mitima. Umuntu yavuga neza ukavuga uti uyu niwe muntu. Yuda nawe yari ari mu bandi, yari ari mu bigishwa bagombaga gusigarizwa umurimo bazakomeza kuvuga natwe ukatugeraho. Inyuma bose basaga nk'abandi, inyuma bose bakurikiraga Yesu, aho yararaga niho bararaga. Iyi mirimo yitwa ibitambo ntidushoke, inshuti z'Imana. Rwana ku mutima wawe, urwaneho. Niwinjirwa muri ikintu kibi, ubwira Imana uti Imana yo mu ijuru ntabara, umutima wanjye urimo ububi. Kwibaho gato gato gatoya byamugejeje kugeza aho agambana. Hari ahantu nimwe nagiye kuvuga ubutumwa bwiza, si iki nkivuge. Haleluya. Iyo twagiye kuvuga ubutumwa bwiza, abavugabutumwa hariho aha insengero bashobora kubaha envelope kuko mwavuze ubutumwa bwiza, bareka umukozi w'Imana tubahesha umugisha muri ubwo buryo. Ariko nibura umuvugabutumwa ntuzagende kubera envelope. Hariho n'abakwepa insengero ziciriritse, bakavuga ati reka nzajye muri rukomeye nibo bazampa envelope nini. Abo ngabo nabo bafite ibihembo byabo. Hanyuma ntashye envelope sinigeze ndeba amafaranga arimo, naragiye nyishyiraho nyishyira kuko hari ibikorwa njya nkoresha mwene ayo mafaranga. Hanyuma ndimo senga, umwuka w'Imana arambwira ngo wa muprotokoli bamuhaye aya mafaranga ya n'aya, hanyuma amwe arayabika, hanyuma aguhaya. Pasiteri watanze envelope ntazamenya envelope umuvugabutumwa yajyanye, ko ntazaguhamagara ngo baguhaye angahe. Twese inyuma tugize gute? Turasa. Twese turi mu murimo w'Imana, twese turimo turakora ibikorwa, ariko umutima wawe ese uriteguye? Ese Kirisito agarutse uyu munsi? Muranyumva nshuti z'Imana? Umutima wawe nta muntu uzawukugira inama, kuko sinzi ibiwurimo, ntuzi ibiri mu wanjye, ariko wowe uzi ukuri. Uwo muprotokoli azi ukuri, arabizi ko yibye, kandi arabizi ko yegereye abashumba, arabizi ko ari hafi. Ntabwo ari hano, nimuhumure, naho handi nari nagiye. Imana yo mu ijuru idutabare. Reka dusome mu Byakozwe n'Intumwa, ndangirize kuri iki ngiki, igice cya 8, umurongo wa 18 kugeza ku wa 23. Turahabona umugabo witwa Simoni. Byakozwe n'Intumwa, igice cya 8, umurongo wa 18 tugeze ku wa 23. Twahageze, dusome Byakozwe n'Intumwa, igice cya 8, 18 kugeza kuri 23. Ngo ariko Simoni abonye yuko abarambitsweho ibiganza by'intumwa bahabwa Umwuka Wera, azizanira ifeza, arazibwira ati nanjye nimumpe ubwo bubasha, ngo nzarambikaho ibiganza ahabwe Umwuka Wera. Petero aramubwira ati pfana ifeza yawe, kuko wagize ngo impano y'Imana iboneshwa ifeza. Petero aramubwira ati pfana ifeza zawe, kuko wagize ngo impano y'Imana iboneshwa ifeza. 21, nta mugabane habe n'urutsabe ufite muri byo, kuko umutima wawe udatunganiye Imana. Nuko wihane ubwo bubi bwawe, usabe Umwami kugira ngo ahari niba bishoboka ibyo wibwira mu mutima wawe ubibabarirwe. Ndakureba uri mu birura no mu ngoyi zo gukiranirwa. Uyu Simoni yari umukonikoni, yari afite impano mbere zo guhanura ibintu, zo gukora ibintu, ibimenyetso n'ibitangaza. Bukeye nawe arakizwa mu bakizwaga. Ashobora kuba yarakijijwe kuko byasaga nkaho bigezweho, byari birimo wenda bimutesha n'icyashara. Yesu ashimwe, haleluya. Ariko akizwa hari ingoyi mbi z'ububi zigifashe ubuzima bwe. Ngo abonye abigishwa barimo barambika abantu ibiganza, hanyuma Umwuka Wera akabamanukira, imbaraga z'Imana zigakora, nawe aravuga ati: "Reka iyi mpano nanjye nyigure." Azana amafaranga, azanira abakozi b'Imana ba Petero, abazanira amafaranga kugira ngo agure iyo mpano. Petero aramubwira ati: "Pfana ifeza zawe, kuko umutima wawe udatunganiye Imana." Uwari kubona Simoni atera intambwe aza kwihana, uwari kubona Simoni yataye iby'ubukonikoni asanzwemo, yari bugire ngo Simoni yihannye by'ukuri. Si byo, nshuti z'Imana? Muranyumva, bwoko bw'Imana? Inyuma Simoni yari yihannye, ariko umutima wa Simoni ntabwo yari yawurekuriye Imana. Aleluya. Niba ngibi arimo avuga ati: "Munsabire Imana imbabazi," arimo aratinya igihano, si umutima wihannye. Aratinya ko nibamuvugaho ibintu, ibi bamuvuzeho biri bumubeho. Imana yo mu ijuru idutabare, haleluya. Petero aramureba amubwira ngo: "Ndakureba, uri mu birura no mu ngoyi zo gukiranirwa." Reka uyu munsi ubuntu bw'Imana butumanukire hano hantu. Wowe wifuza gukora ibyo gukiranuka bikanga, Umwuka w'Imana akumanukire, ingoyi zo gukiranirwa zikuveho. Yesu ashimwe, haleluya, haleluya. Hari igihe umuntu koko yifuza gukora icyiza, ariko kubera ko yamaze imyaka myinshi yizengurutsa, yikurunga mu byaha, ako kagozi kakanga gucika. Ariko Umwuka w'Imana urahari, haleluya. Yesu yaravuze ngo: "Abafite inyota nibaze." Niba ufite inyota koko yo kuva mu byaha, imbaraga z'Imana zirakubashisha. Reka duhe Yesu icyubahiro, haleluya. Ese uri mu bantu ijuru rizi? Dore abo rizi ni abangaba, ni abantu bihana by'ukuri. Dore abo rizi ni abangaba, ni abantu biyeza umunsi ku wundi. Dore abo rizi ni abangaba, ni abaretse ibihendo n'ibihembo isi itanga, bagategereza icyo ijuru ritanga, haleluya. Dore ab'ijuru rizi ni abahora biteguye. Ese Kirisito agarutse nonaha, yasanga uhagaze uti? Umushumba wawe ntabwo abizi, umugabo wawe ntabwo abizi, umugore wawe ntabwo abizi, abo mubana mu nzu ntabwo babizi, abo muvuga ubutumwa ntabwo babizi, ariko wowe uzi ikiri mu mutima wawe. Muhaguruke dusenge Imana. Imana yo mu ijuru ibagirire neza, haleluya. Umwami Imana atahe mu buzima bwawe, umutima wawe worohere guhinduka, ube mu bo ijuru rizi. Wibuke ko twese inyuma dusa, iyi mirimo twese turimo turayikora, kandi ni ukuri Imana ibishimirwe kwidushoboza no kuyikora. Ariko mu mutima wawe harimo iki? Mu mutima wawe haravuga iki? Mu kuri ndani ahatabonwa n'abantu haravuga iki?